Espérate. Espérate. Amafaranga yanjye Ndagapfa. Muraho neza cyane bafana bacu, bafana channel yacu yitwa Mukabije Bija TV. Muraho, nizere ko mumeze neza. Ndabasuhuje, mbasuhuje ikiganza kiriho ibiryo, kuko turi muri ya gahunda yacu dusanzwe tubereka ijyanye n'ibiryo. Mwayibonye aha rero hateretse ipurato iriho ibiryo biryoshye pe, ku rwego rwo hejuru. Umufana wacu, ushobora kuza ukatwiyungaho, ukaza tugasangira kuri ibi biryo. Ariko mbere y'uko bino biryo ubirya, hari ikizamini gihari. Ntabwo ari ukuza gutyo ngo uze wicare gutyo, uze ufate ibiryo urye, oya. Hari ikizamini tugiye gutangiza. Ngewe rero, kubera ko icyo kizamini nabanjije mbu wa mbere ndagitsinda, niyo mpamvu mubona intoki zanjye zisa gutya, narindi kurya. Rero turabashishikariza, tugiye gutangira umukino wacu. Uyu mukino murabona hano hari icupa. Iri cupa tugiye kuzaza turitera hejuru. Nitumara kuritera hejuru, uraritera gutya ricuritse, nirigwa rishinze gutya, uraza wicara urye. Nurangiza ufate n'icyo kunywa unywe. Nuramuka iryo cupa uritereye ntirigwe rishinze, rikagwa riryamye, icyo gihe uraba utsinzwe kurya, ntabwo uri burye. Rero mudukurikire twese kandi mudufashe gufana uyu mukino, kuko ni umukino mwiza. Hano hari agafanta karyoshye, mudufashe kuwukurikira. Ambo twatangiye, umuntu wa mbere. Ntabwo ari bagomba kuba uwa mbere. Umva, tangira, tangira, tangira. Wagiye. Tangira. Ngiye gutangira. Ko muri kwisodeka. Ariko muri kubivuga uzi ko bari kubaka. Wagiye. Nibyo, ibyo murimo ni ibiki? Aha, uwo yahiye. Arahiye. Uravamo. Nabikoze yo. Uravamo ku murongo. Yo. Nawe uravamo. Jibu utsinzwe naguseka. Ye mama we, komeza ubwire. Kutapfa. Arabimaze, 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 arabimaze. Biragaragara, uriya mukobwa biragaragara ko ariwe watsinze muri buri, ntawe uramusimbura. Jibu none. Jibu koko. Jibu koko. Arabimaze, arabimaze. Yindiye kabisa. Yo yo. Yesu, Jibu wabaye iki? Jya ku murongo, jya ku Asa umururumba. Mwana we, byagoranye. Yewe. Yewe. Yatuje. Byagoranye wowe. Akibaze mpise mpaguruka. Wabona uno mukobwa yongera agatombora. Ingofero se? Ahubwo turetse kubekera icupa rihagarara, uretse kubekera. Nta nubwo ari kuri teramuri. Swate. Iri cupa nta mugisha. Ya papa papa. Abahungu twaragoranye. Pati. Jibuwe, murabirya mwebwe, muri kubona mubirya. Ku murongo, ku murongo. Ndabona uko wari utsinze. Ikigaragara, ndabona ikizamini kiri kugenda kibananira gake gake. Oya. Bafana bacu. Buretse, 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 bafana Ntabwo bacu. njyewe mbabujije, mwebwe nimukomeze akazi kanyu. Kina. Oya, ariko nanjye hari ababyeyi rero Utariye. Bamaze. Biraza kugora. Yagiye mu magambo. Kiriya kivugo. Bikomeje kugorana mu ntebe. Kutarya na apeti bite? Arabimara ariyo gira vuba arabimara. Kutarya na apeti. Uri kureba imikino y'ikireba isahani yawe. Haguruka, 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 kurya na apeti. Nanakozemo. None se siwe wari utangiye kuvuga? Hano ni ugukina, nta bindi. Hano ni ugukina, urumva? Bigakunda. Hano ni ugukina. Murabyemera. Murabyemera. Ya, papa. Birimo natunika. Yewe, byarangiye na kameramani baje babonye ibiryo biryoshye, biba ngombwa ko n'abakameramani baza gukina uyu mukino. Bigaragaje. Byanze, byagoranye. Ibyo nabigezeho. Ibyo biri mu rwego. Nanze ukagwa hasi, nanze ukagwa hasi. N'ubundi barusigaho ruzanyura. N'ubu Imana yamfashije tubu bigakunda. Ibi biryo nkabigeraho. Yewe. Ndabaza umutatsi. Yewe. Umukobwa bwabanza yatomboye bwa mbere. Bikomeje kugorana, bikomeje kugorana. Ndabona ipurato hari umukobwa umwe uri buyirye wenyine. Abasore bacu mwiyaminiyaga muri he? Turaje, turaje. Ariko Jimmy, uri kunkoza isoni. Yewe, uri kunkoza isoni. Byanze, agacupa ni ikibazo. Akacupa se k'abandi bari kugashobora? Byagoranye, byagoranye. Oh. Nanjye. Urebe. Abakobwa. Yo. Ngiye kubirya, nimubona bishize niho muri mutsinde. Rimwe arananyerera y'ameza ashaka. Ariko koko byabananiye. Jimmy, ntusebye, mbabarira, ubikore bizima. Hasi umurumba mwinshi. Ako Jimmy, uri kuturwaza. Ariko ariko umuceri. Hariya Jimmy yabigezeho, yatwereka courage na morale nyinshi. Reka nibigeraho barabimenya. Birye. Dore agacupa. Dore agacupa. Oya. Bereke courage niyo dushaka mu biryo. Eh. Ngiye kugukuraho. Mumfane nyamuneka no penalite yinjire nkwereke. Egira yahagurutse. Abahagurutse biki? Umukobwa ukuye, uyu mukobwa akuye. Turabirya, turabirya tubimare. Abandi bijyaniye iyo. Ndakwibuka Imana. Bapata kutarayisoma. Reka hasi baguhagurukije. Niko bigenda. Niko bigenda, wari uri Urayisubiza. Zana fanta. Yewe. Mukwereke courage, courage, courage. Courage, haguruka ikisa mugezi utsinda. Wasi wasi subiza aha. Turakomeza tubarebere. Ba witonze. Yo! Hagarika. Reka yinywere fanta we ntiyashaka. Yesu mwami nyagasani. Mwebwe biki? Meza ngiyi. Jibu. Yari sambu. Jibu uramutse wafotoye. Uramutse unaniwe Gerayo, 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 gerayo. Umukobwa agiye kurya. Kabaye. Oya, darura ako gacupa. Oya, kabaye ariko Karabaye. Ndabigeraho. Bereke, twereke umukino. Ndabura gatatu konyine. Shaka urekere n'ubundi. Ngo turekere. Shaka ndayahanitse. Uwa mbere avuyemo. Oya, urikuye. Yananiye atwara. Ntiyagabanye. Buretse. Muragabanye ni menshi. Mugabanye amazi ni menshi. Mugabanyeho. Reka tuyagabanye, ni menshi. Uyagabanye. Rekera. Arimo arongera iminota kugira ngo ibiryo baba babibara. Ndagafashe. N'amazi muyagabanya arimo. Uriya muti arabimara. Umva se gake gake. Umujama arabimara mani. Gabanya isukari, gabanya isukari. Gabanya sukari. Gake gake ma. Bayagabanye. Ndabona hagize nturi kugira ngo. Nanga. Ntabwo uri kutwiba. Nabaze. Komeza. Haguruka. Uretse gatoya. Umva biteme. Gira vuba. Jibu. Nawe. Jibu byanze. Zaka gacupa byanze. Eshaka ivuyemo. Uriya ntabwo yasenze mu gitondo niyo mpamvu. Tugiye kugukura ku buryo wihangana. Nawa. Arabimaze. Komereza kuraje. Nibyo dushaka muri video. Kuraje ma chérie. Nibakubangamire. Mwifana. Tudafana. Fana wo kugiye gukina. Cucu. Shania. Bucuri. Arabica. Yo. Kina sha. Shania. Oya se kandi nawe. Zari mutararyoho. Nawe. Mwese Twariye. Kameramani barashaka juice. Ibi ntabwo bishoboka. Oh my gosh, rero uyu ni umuniga ari kurya. Aratwite. Noneho yari amasegonda. Byemaje kubinywa nditerere ndinywera. Iryo cupa riri ko mutarishira hejuru rya fanta. Zaniyo Murishyire hejuru. Bakomeze bazane ibiteto ndongera mbigereho. Mani ntabwo urahaga. Jibu yahaze niyo ngera. Yahaze Jibu yahaze niyo. Ariko wa mana Ukuyeho. Imikino natsinze aho muri kuyikura. Jibu. Jibu wahaze. We. Cucu yaramuze. Bitangira. Uratararya mani. Uratararya. Umuntu abiharanira. Uratararya. Kwiba. Usiga icupa rya inshuro tugahita tugenda. Va mu cyo cyahagaze. Va Ahagaze. Ari hagaritse isakabo. Oya. Ahagaze icara. Icara. Gutoragura dodo. Dore umuntu uri kurya wemeje ibiryo bye. Dore umuntu uri kurya none. Wewe uri kutwiba ariko. Uretse gutsinda. Yambwiye mbendetse, yambwiye ngo ndeke. Yambwiye ngo ndeke. None Okay. Urahazi. Amaye. Iyo rihagara irafana kutanywa kimara kwisuka. Cyagabanye isukari ngwino. Naje. Ariko ni muri kubirenganiramo ntabwo. Wahaze wowe nambara. Iki ariko njye. Mva nahaze ngiye gukora. Wahaze bireke turahaze. Mva nahaze. Kujya he? Cyucyu. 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 Nyaba ni icupa bahinduye. Gikiriho rwose. Nahaze ntareba abafite cyucyu. Kigiye kuzana Bino turajya twese. Bino turajya twese. Ndi imbere. Murekere aho yose umuntu akagira icyo akoresha. Oya nanjye natsinze niyo mpamvu Irahagaze. Irahagaze. Yahagaze. Ntabwo wabara. Yaguye hasi. Yatemewe. Batsinze. Keve, bawo. Yatsinze. Ntabwo muri leta babyeza. Zaka. Asante. Na wabo. Yatsinze. Mbese iki kintu umuntu abasha kugiterura. Terura nyine. Bana nacyo. Hasi ntabwo wabara. Aho nanjye ndaha. Mwambaye kakandi gatoya njyewe. Nanjye ndaha. Nyiramazu yaje. Nyamazu yaje. Umuntu azajya akoresha uko ashaka. Ibi bintu nta mutima. Harya babigira gute? Umva se. Amana ubifitemo. Amana ubifitemo. Karama nawe ngwino. Oya. Naze. Wahaze. Nahaze pe. Jibu jibu tubabarire tubabarire. Bawo. Cyahagaze. Yahagaze. Umva se. Nibi byabisigaye wakiriye. Webye mu witwikije inzara. Uri muwe mwana. Icupa ryari kudutsindisha. Guys, umukino washyushye. Umukino washyushye. Umukino washyushye rwose aho turakora subscribe kana subscribe kugira ngo nawe tubashe kwisanga muri ibi biryo urumva kurya ni ibintu n'ubundi. Ntabwo bisaba gukoteza ntabwo bisaba gukodesha ngo wibuke nawe. Imbere cyane. Upfa gutsinda umukino. Mwatangiye nawe usoje. Urakoze cyane. Mwatangiye nawe usoje. Wewe uretse natsinze. Yarangiye. Ntabwo birarangira. Yego, mutubaye twe ntabwo Mufashe mu nsenge no penalty nyitsinde. Se nk'umuntu utarakoramo na rimwe. Yewe nta na rimwe ndakoramo. Mwatangiye nawe usoje. Usoje. Wamaye. Mwenye amekula ni mwalimu ana. Amena. Jibu! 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 Biraheze none. Ntabwo bikunze. Jibu arabimaze. Ndabahaye abantu mufite amarushanwa muzahamagare. Uzahamagare Jibu. Anabimaze. Cyakora pucu na yabituje. Bucyuri nahaze rwose. Oya oya sha. Oya. Bucuri na cyucyu. Cyucyu. Foromina. Ikarita y'umutuku. Faramina ikarita rouge. Oya, faramina tumaye ikarita y'umutuku. Ikarita y'umutuku. Faramina. Ikarita rouge. Ntabwo ntabwo. Nyamara Jibu arabimaze. Ikarita y'umutuku. Waraza mu cyumba cyakinnye. Uretse. Reka nkwegemere. We, hano nyakoze undi muri ikarita y'umuhondo. Nakoze Turi gukina. Egerayo. Utariye se mugiye kubyara. Jibu yahaze. Batura umuribaza iki? Jibu. Jibu. Foromina. Foromina. Ariko se karita abo ubonye twakora amakarita Kinge. Urabona tubaye ikarita y'icyatsi y'umuhondo y'ubururu. Muracyashaka kurya. Jibu yarabimaze ngo turashaka kurya. Nyuma y'ikintu cyose yafashe. Turarya umuyaga. Jibu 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 punguza isukari Jibu. Mana we dore mana wahaze. Ntabwo bikunda. Wahaze. Ntabwo bikunda. Ndi kukwibutsa ko Jibu Jibu. Iravuba arabiyejeje. Aragarutse. Arabiyejeje we arabiyejeje. Jibu aragarutse aragiye. Nabimaraho se sibyo? Nabimareho. Ya Allah. Yitonze. Ujya witonze bimareho. From me. Follow. Follow. Bless. Ngenda shaka turabona. Ibyo biraheze. Yewe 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 yewe. Oya ari kwigirisha. Kanze mu oya. Ibyo ntabwo kwiyakira. Ndagapfaye. Mumwe fanta. Abakunzi bacu mwabonye umukino. Bakunzi bacu mubanze muceceke mbwira abakunzi bacu umukino mwa bakunzi bacu bakunzi bacu abakunzi bacu ba channel yacu ya Foromina ba channel ya Mukabijeyo Bija TV, nizere ko mwarebye umukino ukuntu bari gukina buri umwe, uretse ko natwe twari turi kwiyiba, twamara kwiyiba ugasanga natwe tugiye kurya tutakinnye. Hari aho mwabonye bampaye ikarita ngo itukura ku buryo ntari bugaruke mu kibuga, ariko ikintu mbizeje cyo ubutaha noneho mana yanjye we mbega ibintu byiza tuzakora. Hari inkoko, hari ikidare cy'ihene, ibyo bintu byose turashaka kugezaho abakunzi bacu ibintu byiza kandi bishimishije pe. Ubutaha mufitiwe byinshi. Ikarita igomba kujyamo, mwabonye ko bamaye ikarita itukura. Mwabonye umuntu kubera ko kurya cyane yariye ageze yarwara igicuri mu biryo, igicuri cyamufashe mu kugira ngo akire barinze kongera kumutamika ibindi biryo kugira ngo igicuri kimurekure. Mwabibonye ibyo rero ni agashya mubashije kubona. Noneho ubutaha noneho mana yanjye Foromina noneho iyo kipe nzayijyamo kuko ndambiwe guhora bampereza amakarita y'umutuku. Amakarita y'umutuku ndayarambiwe nanjye nzakina. Ubutaha turi kumwe bafana bacu ku nkoko, ku kidare cy'ihene, ewane n'umutwe uziko nzarya umutwe w'ihene nzawurya njyenyine kandi nzawumara. Ubutaha ciao ciao, umutwe w'ihene njyewe nzawumara njyenyine. Bye.